igashira bintu byinshi tujya tubikoresha bikarangira ariko hari ikintu gikomeye natekereje nsanga ikanzu yakwibagirana ariko ijambo ry'Imana nguhaye kumva rizakwisazanya n'abakomeye n'uryitondera ukarigenderamo neza iri jambo ry'Imana rizagukingira kaminuza zawe ikasagukira gute nk'uko amazi ngira ngo niyo yoroheje ibintu uhereye umunsi ubuzima bwawe bwongeye guhinduka ibintu byose uzajya ugenda byoroshye uzajya ubona bishoboka uzajya ubona bitagoye ubuzima bwawe bwongeye guhindurwa kubera iyi ni inkota nta muntu uzakwitanga inkota y'ijambo ry'Imana izajya ibisogoka kandi guha umugisha kwitwara neza ukaba utaradushebeje ukaba utaritwaye nabi ukaba usize ubuhamya ku rusengero mu babyeyi Imana yo mu ijuru ikubere umugisha mwinshi.